nabashe kuza hano pasiteri aransengera ubwo ariko igihe nari ndi kumwe n'umugore avuga ko mbonye akazi so ni umwaka washize hari hagati yo mu kwa 8 mu kwa 7 gutyo. Okay, ndagenda haciyeho iminsi hafi nk'ukwezi ya gusengera ahandi barabimbwiye ndavuga ati nari mbizi babe barabimbwiye umuhanuzi wanjye. Haciyeho icyumweru barampamagara muri Serena ndagenda ndakora urebe ukuntu Imana itangaje ibikora mu buryo utatekerezaga. Nsanga y'abantu bakora muri ibyumweru 3 bahita bama promotion njya kuba supervisor ahandi banjyanye nabo bahita nkora ukwezi bahita bankubita promotion nanone njya RDB. Ubu RDB ni ngewe ushinzwe isuku y'iriya nyubako, intebe uzukicaraho ni ngewe ibazwa. Ndashima Imana ko yabikoze. Amen. Komera Imana mashyi. Nitwa Wihanganye Emmanuel. Shimye Imana inyemereye kuboneka muri ano materaniro. Nabitekereje cyangwa se nabibonye ninjoro nari ndi ku buriri fata telefone njya kuri YouTube mbonaho umupastori uri mu kubwiriza. Mubonye ari mu kubwiriza numvishe cyangwa namurebye mbona arimo umwuka w'Imana. Ndangije ndavuga ngo uko byagenda uko ariko kose reka mpamagarize nomero mbonye baranyobora ejo nzateranireyo. Shimye Imana rero nubwo kuhagera byangoye iwacu ni mu Burasirazuba ntuye i Rwamagana. Wava rero no kugera hano ntahazi byangoye ariko nshima Imana ko nahageze. Kandi Imana yemeye ko ngera hano iteguye no kugira iki nkorera ntatwaye umwanya munini. Imana ibampera umugisha. Ndashima Imana cyane ko nongeye kugaruka hano ndi muzima. Ubu ni ubwa kabiri neraniye hano. Naje hano ari mu materaniro asanzwe byari kuwa mbere kwa gatanu. Nari naje hano kwa gatanu nazanye n'umukozi w'Imana interpreter ni wanyoboye hano. Twari tuvuye mu bukwe bwe ndi mushiki w'umugabo we. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Naraje rero ndabakunda niyo mpamvu nagize gute nongeye kugira umuhate wo kugaruka. Iwacu ni kure navuye Nyagatare mu murenge wa Rwemasha ariko ndavuga ngo reka nsubire nje gusura aba bantu nasuye mbasure no mu materaniro yo ku cyumweru. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Mbabarire nje mfite amashimwe menshi naje hano ndwaye. Nari meze nabi ninda murambabarira. Iminota 4. Nari maze imyaka 13 ndwaye. Nari mfite uburwayi bunkomereye. Najyaga mu mihango isanzwe nk'iy'abakobwa bw'abandi babimaramo iminsi 3 cyangwa 2 nge nabimaragamo nk'amezi 2 cyangwa nk'ukwezi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Rero murumva ayo mashimwe na amashimwe akomeye nge mfite ku mutima wanjye. Naje inahamvuye Uganda niyo nabaga. Naje nje mu bukwe bwa musaza wanjye. Mageze nta nubwo nabutashye nageze inastanira mfata mitandwara ngera muri sare gusa mitansubirayo njya kuryama nari meze nabi kubera ubwo burwayi. Noneho nsubira mu rugo ariko muramukazi wanjye yambwiye tuzaza honsengera bazagusengera uzakira. Simbizi pastor yabunyibuka naraje na karumuna kanje wadusengeye amateraniro arangiye turi babiri. Urambwira ngo bari barandoze ngo nubwo najyaga kuzabyara. Naraje pastor arambwira ati taha nugerayo ufata amazi ndayasengera uzakira.
nagiye gusubira iwacu ndi muzima ntago mbeshya n'ubu ndi muzima. Komera Imana amashyi menshi cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Rero ndumva nezerewe sinzi icyo natanga gusa numvaga ishimwe rindi ku mutima kubivuga naba ntacyo mvuze ariko ndashima Imana ko yashobora. Ndasaba pastor atambuke muhishimwe rye Imana imuhereze umugisha. Komera Imana amashyi menshi cyane. Nawe uburwayi wazanye ntabwo busubizayo. Reka tungane ikiganza tumusaba. Ariko ngo yarabumaranye igihe kingana iki? Myaka 13. Uva udakama. Mwebwe ntabwo muri kumva icyo kintu. Yararenze wa mubyeyi Bibiliya ivuga wavuye imyaka 10 n'ingahe? 2. Uyu we ashyira no wa 10 na kangahe? Ariko dusenze hano Imana iratubwira, tega amatwi, Imana yaratubwiye ngo kuva uyu munsi Imana iramukije kuko ni umuzimu bari baramushyize mu nda wari kuza uko yavaga cyane amagi yose yarasohokaga ntabwo yari kuzigera byara. Ariko dusenze Imana yiheshe, ariko nta n'amashyi twakomera Imana mu ijuru. Fatira mwegeranye mubwire ngo yamurengeye nawe uyu munsi irakurengera naza kubyakira atere harira cyo. Ndagushimira Uwiteka Mana igira neza. Umwana wawe tanze ishimwe imbere y'amaso ya yibutse ubwo Satani yaciye mu barozi baramuroga bamuteza kuva dakama imyaka yari myinshi, ariko dutabaje ijuru ukora ibitangaza wakira amashimwe yo mu kanwa k'umwana wawe, kandi uhereye uyu munsi akubera umubavu uguhumurira neza, wururuke kurema andi mashimwe akomeye mu kanwa k'umwana wawe. Urakoze data ko wihesheje icyubahiro kandi ugire neza umwana wawe. Imana hamwe ngo ugishima iguhaye akazi keza uzagaruka ushima Imana. Uranyumva neza? Imana iguhaye akazi keza uzaza ushima Imana. Genda wicare Yesu aguhe umugisha. Nagiye ngira igitekerezo cyo gushima Imana cyane ariko nkabura umwanya. Gusa uyu mwanya ndashima Imana ko yanshoboje nkaba nageze imbere y'Imana shima Imana. Nagize uburwayi ndwara amaguru nkajya mpora mfatwa n'ibintu bimeze nk'amafuku bitimbye umubiri wose, ariko nsaba Imana ngo izamfashe nibikira ndi muri uru rusengero nzashima Imana. Nagiye nza gusenga ariko wa gatatu hari umumama wajyaga wigisha abadamu n'abakobwa no kuwa gatanu nkaza, ariko mvuga ko Imana nimfasha nkakira nzaza mu iteraniro ngashima Imana. Mumpera Imana icyubahiro ko yarabahaye narakize. Komera Yesu amashyi menshi cyane ko yamukijije. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.